Tukivuga ku myaka ine ishize manda byo guhera 2017 kugeza umwaka wa 2020 itangiye Minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi Dr Gerardine Mukeshimana umwe mu baminisitiri batangiranye n'imanda avuga ko gushyira umuturage ku isonga ari kimwe mu biba bishishikaje abagize guverinoma ni mu kiganiro agiranye na mugenzi wacu Jean-Pierre Kagabo kuri telefone gukorera muri imanda urebye bitera imbaraga imbaraga zo gukorana umurava ndetse n'ubwitange kuko nzi ko hari abo nkorera kandi baba bafite ibyo bifuza kugeraho ibi rero bituma umuntu yumva ko mu bikorwa bye bya buri munsi ibyatuma imibereho y'abanyarwanda irushaho kuba myiza ari byo bigomba kuza imbere buri gihe. Muri rusange mwatubwira iyi myaka ine y'iyi manda murebye n'inshingano mufite zijyanye no guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi ni kimwe mu bintu abanyarwanda bagaragazaga yuko gikenewe kandi muri rusange uru ni urwego rukora ku banyarwanda benshi umuntu yavuga ko byo byahawe umwihariko tubigarutseho nk'abantu babishinzwe. Ubuhinzi ubundi mu gihugu cyacu ni rumwe mu rwego rukomeye kuko rufite icyo rumaze mu bukungu bw'igihugu ariko no kuba abantu tubona ibidutunga umunsi ku munsi ni ikintu kiba gikomeye cyane igihugu cyacu rero gikomeza kuba gishyira ku isonga uru rwego rukagumya kubona ibituma rubasha gukora hari gahunda nyinshi leta yagiye ishyiraho kugira ngo igende ifasha abahinzi kugenda boroherwa n'uko bakora ariko ikigenderewe cyane n'uko rwagumya gutera imbere kugira ngo ibibazo tugenda duhura nabyo bigende birushaho kugenda bicika no kuvuga imibereho y'abantu irushe kugenda itera imbere